Official ni banger after banger. Twabazanye filimi y'akataraboneka mu Rwanda, Iyo Mbimenya series. Wani ni umukobwa mukuru w'umuryango ariko ukennye, abayeho na mama we na murumuna we gusa. Ubuzima ni indorerwamo. Ariko Sheila. Ubuzima buragoye, amashuri ni nk'inzozi kubera ubushobozi. Ese navukiye? Wani yafashe icyemezo cyo gushaka akazi mu mujyi kugira ngo murumuna we yige, gusa icyo atamenye nibwo urugamba rutangiye. Ko ageze mu rugo rushya agahura na Moni, umukobwa w'imyitwarire mibi gusa, nta kindi amukorera usibye kumutoteza. TikTok imaze gutwara abantu uruhande. Isoni. Mama, bintu wagiye ihangane byige buri munsi nyine. Nakwanga mpa amahoro. Ubona igisirikare. Umva, toka. Hashize igihe wanahuye n'umukunzi we wa kera, ariko Moni nawe aramukunda. Ubu ni haba hagiye gushya. Nimba niyo minzani yawe wirirwa undatira ibintu byawe undatira, nzumva n'akadomo kamwe hari uwo wabibwiye muri ubu buryo. Nubwo yaza nakubwire, nubwo yaza akitwara gute, ibyo yakora byose buriya. Wani ubahanganye n'ibigeragezo byose, urukundo, ubukene ndetse n'ubuzima. Ibintu uko bikomeje kuba danger, Wani azatsinda ibigeragezo byose, urukundo rwa kera ruzagaruka, Moni azatsinda, Wani aragenda. Ariko se bizarangira gute? N'undi wahaye. Kurikirana filimi Iyo Mbimenya kuri Wani Official, kuri subscribe itazagucika, cyangwa muri comment ya mbere twayipininze. Mico aramfasha, aranzana, arandera, yampaye buri kimwe, yambereye umuntu mwiza. Tekereza asanganye njyewe ndi kumwe n'umugabo we. Ntabwo ibyo bintu wabitekereza byibura bwa rimwe. Ariko nawe urasetse, uhura n'umugore wawe nishakiye, namutanzeho inkwano zanjye, ntabwo yantegeka. Kandi none anaje mfite uburyo namujyana hino hino, kumva nkamubeshabesha ku buryo atamenya byose. Yangira ute? Namukoye, yarankoye, ariko ngiye mfite ijambo hano mu rugo iwanjye, simbituza, sibyo? Nibyo ndi kubwira ya mishinga yawe nyine yindi ukora buri munsi. Umva nkubwize ukuri, hehe no kunyera guhomba. Bivuga ubusa, bivuga ubusa. Ntabwo ari ubusa. Nimba wumva ushaka kuba ikigwari nk'abandi bagabo bose kugira ngo ufatirane umugore ngo kuko ubona nta bundi buryo wabifitemo, tugenda ukora icyo ushaka, ariko umuhereze umwana wanjye. Numva noneho rero ko tuguye ku ngingo nzima, reka n'igihugu ngundira iyi mubwire. Ntutekereze ngo kuba narabyaye umwana ngo ni uko nari indaya cyangwa nari ikirara. Sindabivuze, ariko mba nkubwire, simbi mubwize ukuri pe, numara kubona umwana uzishima. Kandi ikindi, reka njye mba nkubwire by'ukuri kandi bifatika, biboneye kandi byiza. Shaye simba pfa kuri ibyo ngibyo, iby'umugore wanjye mureke, ibyo ntabwo bikureba. Ahubwo nkemura ikibazo nifitiye, nanjye mukemura ikibazo nawe ufite. Wivuga amagambo menshi, wisakuza. Umubwire, urabona cya kigori ko kintesha umutwe, nacyo ntagihariye kahe kiba cyatorenge hirya, kumva n'ikindi none ntuze ikibazo cy'amafaranga. Amafaranga azayagutindira maze urebe ukuntu ugenda ukaba umwakakaye, iyo nzu bigahinduka inda neza burundu. Tekereza ko nkeneye amafaranga. Oya, ariko nabyo Ibi ngibi ntabikora kubwo umwana wanjye. Abakenewe. Ariko ntutekereze ko hari urukundo cyangwa ibindi bintu. Oya, umurahiye. Ayo mafaranga yawe nayo nkeneye. Oya, we simbifasha ngo nziza. Nyine caho, genda tugende. Oya, turajyana, ufata amakuru y'ubwite. Genda, ndagusangayo. Yakora nyine, mubwire nyine tugende vuba vuba sha, haguruka, igikorwa cyiza sha, haguruka sha, igira hino tugende ukuntu ushaka. Mama, duture buno gikobwa sha, tugende sha, ngwino tugende sha, ntabwo ndi bukubabaze. Bakunzi b'inzira y'umusaraba bashuje umurereye hose, nkomeje kubona ko Isimbi yemeye kuryamana n'uyu mugabo ngo nshanditse. Isimbi avuze ati nimba koko ushaka kuryamana nanjye kugira ngo umwana wanjye ntibwaze kuba nabyemera. So noneho ibintu Isimbi akoze nibyo, anarejya muri komite ubashe kubagira ijambo rimubwira cyangwa ugira inama umugira, kuko muri kubona ko Isimbi ibintu akoze benshi mu byisamano ndetse benshi mu babaye muvuga ati ibintu Isimbi ugiye gukora ni ibiki, dore ko benshi mwagiye mujya muri komite mukandika ati Isimbi turakubujije, Isimbi ibintu ugiye gukora bireke. Ese nawe jya muri komite ugira ijambo umubwira kugira ngo tweke ko nawe wifuza yuko Isimbi ataryamana n'uyu mugabo, ndetse ukamubwira n'ikintu agomba kuba yakora kugira ngo abashe kuba yabona umwana. Nimba koko ukunda Isimbi koko by'ukuri ukaba umukunda atari ukumuryarya, ndagira ngo ujye muri comment nyaboneka, nimba koko ubivuga ukavuga ati nkunda Isimbi, jya muri comment ugire inama umugira cyangwa ugire ijambo rimwe umubwira ryamufasha kugira ngo areke kuryamana n'uyu mugabo. Ese noneho bigiye kuba byagira bitewe n'indi watabara, noneho kangahe ibintu bigiye kuba byahindura usa, noneho kino filime yacu igiye kuba yagira iyo cyane, dore ko ibyo benshi mwari mumaze igihe kirekire mufite amatsiko, ndetse ibyo benshi mwari mumaze igihe kirekire mwifuza mugiye gutangira kubona, ndetse nyine no kuba nama amatsiko, ndetse nyine no kubona bigiye kuba byakurikiraho byose. Nibugeze ngaha bwa mbere nta kindi kintu usabwa usibye gukanda kuri iyo buto ndetse subscribe aho hasi, ubundi ukajya no muri comment ukabasha kuba watuha igitekerezo ndetse ukatubwira no kubyumva kugira ngo ibintu bishobore kugenda biryoha, ndetse tugumeze kugenda tuganira kuri ino filime Inzira n'Umusaraba. Mwamaze kubona kangaho n'ubite Rugemwa nawe ubwoba bwamwishe, ndetse Rugemwa byamucanze, ndetse Rugemwa byamurenze. Ese none bigiye kuba byagenda bite? Rugemwa agiye kuba yakora iki? Rugemwa yemeje kuba yahangana na Are, biraza kuba byagenda bite? Ni benshi mufite amatsiko ndetse ni benshi mukomeje kubaza ukuntu bigiye kuba byagenda, gusa mugiye kubona yuko noneho ahangaha ibintu bigiye kuryoha, ndetse mugiye kubona ko ino filime yacu igiye kuba yagira iryoshye cyane, agashya kabashe kuba kaba ubwo ino filime yaraye gukinwa. Nyamuneka rero akanda kuri subscribe kugira ngo buri video yose dushyizeho uzajye uhita ubona notification, ndetse dukomeze kugenda twagura uno muryango kugira ngo mu minsi mike nzabashe no kuba nabatembereza mbageza ino filime Inzira y'Umusaraba ikinigwa, mbereke ukuntu ibintu biba byifashe kuri tele, ndetse mugire n'abakinnyi bamwe mugenda mumenyaho ibintu bigiye bitandukanye, dore ko muri kubona ko ibintu bikomeje kugenda biryoha, ndetse ibintu bikomeje kugenda bigorana. Ese mama Iribagiza azabasha kuba yacika, dore ko tumaze kumva ko n'umugore waje ahangaha kwa Rugemwa navuga ko avukana na Fabiola yamaze gupanga yuko agomba kuba yaroga mama Iribagiza. Ese no biraza kuba byagenda bite ko mama Iribagiza nawe amaze kuba yamenya ukuri, ndetse mama Iribagiza amaze kumenya yuko Cyusa ari umugome, ndetse amaze kumenya yuko Cyusa asigaye afata umwana we nawe, kandi barabizi ko mama Iribagiza abwiye Cyusa ati nindamuka bimenye yuko umwana wanjye mufata, nindamuka menye yuko umwana wanjye abayeho nabi, nindamuka menye yuko umwana wanjye atishima, ndetse ukambabariza umwana use tujya mu umwe mu banzi bageze. Noneho Cyusa yabagiye ku mwanzi wa mama Iribagiza. Ese no mama Iribagiza agiye kuba yakora iki ko noneho ibintu bigiye kuba byajya ko navuga ko anga mama Iribagiza ashaka guhita abwira Iribagiza ati ndagira ngo wirukane Cyusa ndetse na Sylvie bava ahangaha, kuko murabizi ko ino nzu Cyusa abamo ndetse na Sylvie ari imitungo yo kwa Iribagiza. Rero mama Iribagiza atavuga ati ndagira ngo bamvire ahangaha, ntabwo byari ibintu bigoye cyane, ndetse nta nubwo byari ibintu by'igitangaza, ni ibintu byoroshye cyane. Ese noneho bigiye kugenda bite kanga mugiye kubona agashya ko mugiye kubona intambara igiye kubera amahanga ya Are n'uwo bita Rugemwa, ko ibintu bigiye kuba byahindura usa, ndetse aribyo benshi mufite amatsiko, ndetse aribyo benshi mukomeje kugenda mwibazaho cyane muvuga ati se noneho bigiye kugenda gutera Rugemwa ko amaze gufata umwanzuro wo kuba yagira gutya nawe akivugana Are, biraza kuba byamuhira cyangwa bari bwaze kuba bakwicana ubwabo, bari bwaze kuba barasana, dore ko twabonye ko bose ari abagome, ndetse twabonye ko bose bafite imitima y'umukara imeze nk'amakara. Ese noneho bigiye kuba byagenda bite ko ibintu bigiye kuryoha, kino filime yacu igiye kuba yaryoha, dore ko twabonye ko abo bita Emile ndetse na Kamadi bamajije gucikisha Rusi, dore ko mwabonye ko Rugemwa yaratangiye gupanga kuba yamwica, ndetse Rugemwa uriya munsi Kamadi na Emile baje kuba batabariraho ariwo munsi Rugemwa yari yarapanze wo kuba yajya kwica umugore wa Kamadi akajya kumwica mu ishyamba, ndetse mwabonye ko rero yateye n'imbunda, ndetse yarashatse n'ibikoresho, ndetse yarashatse n'abicanyi bazamufasha kwica uno mugore wa Kamarade. Gusa mwabonye ko ari nk'Imana yabikoze, ndetse ari nk'Imana yatabariye hafi, ubundi bakabasha kuba bagira gutyo, ubundi bagatabara. Ese noneho bigiye kugenda bite kanga ibintu bigiye kuba byajya ko mwamaje kubona ko nahanga ubita Isimbi nawe ibintu biturutse ko mwamaje kubona ko Isimbi batangiye kumubwira ati uko byagenda kose ugomba kuba waryamana nanjye kugira ngo ubone umwana wawe, nutaramuka kuryamanye nanjye ntuzigire ubona umwana wawe, kuko ndabizi ko igise kijyana, ndetse kuko ukunda umwana wawe ugomba kuba wakora ibyo ndi kugusaba. Ese noneho bigiye kuba byagenda bite ko navuga ko anga mwamaje kubona ko bamajije kujya mu buyobozi, ndetse mwamaje kubona ko no mukobwa yamaje kujya mu buyobozi, ndetse isabwira Isimbi ati ubu ngubu ikibazo cy'umwana wawe kigiye kuba cyakemuka, ikibazo ufite wikongera guhangayika, ubu ngubu namaje kuba nabigeza mu buyobozi. Nyiraso mubona ko anga bita shitani nawe umujinya wise umwica, ndetse umujinya ukamurenga, ndetse agahita yumva yuko ibyo yari gupanga yise mupfuma cyane, yuko shitani yaramaje gupanga ko agiye kuba yaryamana na Isimbi, ndetse Isimbi nawe yaratangiye kubyemera Isimbi, ndetse navuga ko yari yanabyemeye abwira uyu mugabo ati tugende. Ngira ngo ubonye ko bari bagiye kugenda, gusa mubonye ko ari nk'Imana ikoze ibitangaza itabaye. Anavuga ko ahangaha uno mukobwa yahise aza kubwira Isimbi ati ubu ngubu ikibazo cy'umwana wawe kigiye kuba cyakemuka, ndetse ugahita ubona ko Isimbi ahise yishima, ndetse Isimbi agahita ahobera uno mukobwa. Gusa shitani we umujinya uramurenze, ndetse umuriro umeze nk'umujinya umwirukankamo, ahita atangira kuniga uno mukobwa. Ese noneho bigiye kuba byagenda biti shitani agiye kuba yakora iki, ko tubonye ko shitani agiye yaraka, ndetse shitani agiye afite umujinya. Gusa navuga ko na shitani nawe ibye bigiye kuba byarangiye, ndetse nawe agiye kuba yafungwa. Ese noneho biraza kuba byagenda bitekanga ibintu bigiye kurya kino filime yacu igiye kuba yagera iryoshye cyane, ndetse ibyo bishi mumaze igihe kirekire mutegereje, ndetse ibyo bishi mumaze igihe kirekire mwandika muri comment muvuga ati bizagaragara ryari, no filime izarangira ryari, ko navuga ko noneho ibintu bigiye kuba byajya, ko navuga ko umuriro ugiye kwaka, ko ntaba mubeshye babwiye ko igiye kuba yakira ku musozi, ko ntaba ntari kubeshya, ko navuga ko ahangaha ibyo bishi mwifuzaga ko mugiye gutangira kubona, ndetse mugiye kubona ko na Rugemwa nawe ibyo bigiye kuba byarangiye, ndetse Rugemwa agiye kuba yajyanwa muri brigade, agiye kuba yakatirwa imyaka, ndetse navuga ko polisi igiye gutangira kumukuraho iperereza bucece bunyonyo. Biraza kuba byagenda bite? Nyaboneka ndagira ngo ujye muri comment nawe ugire ijambo rimwe ubwira Rugemwa. Urumva Rugemwa akwiye kuba yakatirwa imyaka inga? Urumva Rugemwa akwiye kuba yakatirwa imyaka 5, imyaka 10? Nayo ujya muri comment tubwire ati ndikumva Rugemwa byibuza akwiye kuba yakatirwa burundu, cyangwa Rugemwa akwiye kuba yafata akwiye kujyanwa muri gereza. Mwabonye ko mama Iribagiza yavuze ati Rugemwa ntukwiye kuba wajyanwa muri gereza, Rugemwa n'ahandi hantu ukwiye kuba wajya usibye kuba wapfa, kuko uri umugome mubi cyane, Rugemwa ntageza kawe. Ngira ngo mwabonye ko nahangaha bita, ngira ngo mwabonye ko ahangaha Emile ndetse na Kamari nabo bavuze ati Rugemwa nta kindi gihano akwiye usibye kuba yafa, kuko Rugemwa ni umugome, Rugemwa ntakwiye kujyanwa muri gereza ngo ajye kurya impungure, ntakwiye kujyanwa muri gereza ngo ajye kurya imisoro ya leta, ahubwo Rugemwa akwiye kuba yafa. Se nawe ni kubyumva, jya muri comment tubwira ati nawe ndi kubyumva gutya, kugira ngo dukomeze kugenda tuganira, ndetse dukomeze kugenda turebera hamwe ibigiye kuba byakurikiye byose. Nyaboneka nababwiye ati iyo njangaha mba ngira ngo tuganire, mba ngira ngo dusangire ijambo, ubundi turebere hamwe ukuntu ibintu bigiye kuba byagenda. Ari nyaboneka nimba nako ko wizeye yuko tusigusanya, nimba nako ko wajanga ngo dusangire ijambo, ndagira ngo nawe ujye muri comment nyaboneka ubashe kuba watubwira, kugira ngo ibintu birusheho kuryoha, ndetse dukomeze kugenda tuganira kuri ino filime Inzira y'Umusaraba. Dore ko muri kubona ko umunsi ku munsi, episode ku yindi, ino filime iri kugenda iryoha, ndetse ibintu biri kugenda bigenda neza, ndetse ndagira mbabwire ko mu minsi mike mugiye kuba mwatungwa cyane, ndetse agiye kuba nabakorera gake, ndetse ngiye no kuba nabakorera surprise ikomeye cyane. Nyaboneka rero nta kindi kintu usabwa usibye gukanda kuri subscribe, kugira ngo umunsi nabakorera gake, ndetse umunsi nabagejeje hano ino filime Inzira y'Umusaraba ibasha kuba yakinirwa, abishi muzagire ibyishimo musobanukirwa, ndetse bishi muzagire ibyo mumenya. Nyaboneka rero nta kindi kintu usabwa nicyo ngicyo gusa, ubundi ugafungura n'inzogera kugira ngo ibintu bizajye ku murongo, ndetse dukomeze kugenda tuganira. Mbere ko nkomeza nagira ngo amanze nkwereka akantu n'akantu, navuga ko ari filime nziza cyane, navuga ko ari filime iri guca ibintu, navuga ko ari filime itangaje, ni filime uri bwaze kuba watungurwa no kongera kuyibona. Ku bantu mwakunze Intare y'Ingore, mugakunda umukire w'umumiliyoneri, mugakunda Agahinda, ni filime nyinshi, mugakunda Inzira y'Umusaraba, nyaboneka rero nawe ino filime ntigucike, ni filime nziza cyane, ni filime itangaje, ni filime ifite story nziza iryoshye cyane, dore ko ari filime benshi batangiye kwirahira bakimara kuyibona, bakimara kubona trailer yayo, amatsiko yabishe, amatsiko akabarenga. Iyo nta yindi ni iyi ngiyi. Vica kuri YouTube channel yitwa Jojo Films igarutse mu isura nshya, ibintu ni moto moto. Gira icyo nongera kumena, gira icyo nongera kumena, gira icyo nongera kumena, gira icyo nongera kumena. Nyuma y'uko Aline ndetse na Mama Shema bakuze Mama Lavi, ese urukundo rwa Lavi na Shema rwaba rujemo agatotsi? Ko bavuga yuko urukundo rwabo ntacyabatandukanya. Nzajya kwihorera iki? Mama kubiswe nani? Nyuma y'uko Ganza atweretse umukunzi we, yaba agiye gukora ubukwe mbere ya mukuru we Shema. Ese abantu bose bagwemukiye, icyiza ni ukubajyana mu butabera cyangwa ni ukubaha imbabazi? Ni iki gikwiye? Nasongera subira mu byo nakoraga. Ntabwo nakwicara. Manu byibazwa urakabyara ubundi icyo nicyo ashaka kumva cyonyine. Nise mbyemeza ntabwo bavukana. Ntukikwe ni filime iri guca kuri YouTube channel yacu nk'ibisanzwe yitwa Jojo Films. Manuka muri comment, ni comment ya mbere uyiklikeho ugere kuri YouTube channel yacu, ukore subscribe, ubundi ukomeze uryoherwe intimba ya Lavi icyo buri munsi saa 4 za mu gitondo. Ngaye nguko nkuko nabikubwiye, ngira ngo urabibonye nawe yuko ari filime nziza cyane. Nyarukiraho nawe ubashe kuba wakwihera ijisho kugira ngo ukomeze kugenda uryoherwa, ndetse mu gihe ino filime ziri umusaraba ukiyitegereje wowe wirebera kari agafilime, kuko ni agafilime keza cyane, ni agafilime akaryoshye, ni agafilime kagiye gutangira gucira mu minsi mikeya cyane. Ushobora kunyarukiraho ugakanda kuri subscribe kugira ngo ukomeze kubereka yuko bashyigikiye, ndetse ukomeze kubereka yuko uri kumwe nawe, ndetse wifuza yuko ino filime bayagura ndetse ikazaguma gukomeza isohoka, dore ko ari filime izaba iryoshye, ari filime izaba ifite story nziza cyane. Twikomereje, mwamaze kubona ko ahangaha ibi bintu, mwamaze kubona yuko ahangaha Kamande ndetse na Emile bageze ahangaha kwa Rugema ndetse bagakora ibisa nk'ibitangaza, dore ko benshi mwabishimiye, dore ko benshi mwavuze ati Kamarade na Emile muri abantu b'abagabo, Kamarade na Emile ibintu mukoze ni ibintu bidasanzwe. Ni benshi mwabashimagije cyane, ndetse ni benshi mwagiye muvuga ibintu bitandukanye, ndetse ni benshi mwagiye mwerekana yuko mwishimye, mwagiye mwerekana yuko Kamarade na Emile mubishimiye kubera igikorwa bari bamaze gukora cyo kugira gutyo ubundi bagatanga isomo, ndetse bakereka Rugemwa yuko ikipe yakinye nayo imurusha imbaraga. Ngira ngo mbonye ko ahangaha bita Rugemwa nubwo yigira ndigaho, nubwo Rugemwa yigira umuntu wa danje, nubwo Rugemwa yivugisha turiya tugambo, gusa navuga ko akagabo gahimba kandi kataraza. Ngira ngo ko Rugemwa kimara kubona Kamade na Emile abageze ahangaha, kimara kubabona yuko nta mikino, kimara kubabona yuko bafite imbona ndetse n'icyuma, Rugemwa yahise avuga ati noneho ibyanjye birarangiye. Rugemwa yahise atangira gutakamba asaba imbabazi, arapfukama. Noneho wita Fabiola we niwe muntu wanansekeje cyane, burangiye nasetse ndatembagara nikubita hasi, ndongera ndahaguruka ndaseka, kuko Fabiola yansekeje ku rwego rutangaje cyane. Uburyo Fabiola yagiraga gutya akajya kubita isengesho akavuga ati nihanye ibyaha byanjye byose, ariko nyaboneka ngendagira ngo manze mbibarize, kubera iki abantu b'abanyabyaha, kubera iki mugeze mu bibazo mutangira gusenga, mutangira kwiyambaza Imana, mutangira kuvuga ati Imana yanjye mbabarira, ariko mu bindi bihe mumeze neza mutajya muvuga ati Imana warakoze, byibuze ngo munayishimire bayizi. Niba navuga ngo iki, buriya iyo ugeze no mu bibazo ujye wenda wibuka Imana, ariko se mu gihe uri mu byiza, mu gihe umeze neza wajya uvuga ati Imana warakoze, byibuze ukanayishimira, ukanashima yuko umeze neza. Ariko abantu mwibuka Imana ariko muri mu bibazo ndabashuhuje cyane, babwira ati ibyo bintu ntabwo ari byiza, umuco muwureke, umuco ni mubi cyane, kuko ubakurura ikintu bita imivumo. Ahubwo hariya iyo utangiye kuvuga ati Imana, Imana ihita igutereza ibibazo, ihita ibona yuko ikintu kizatuma uhinduka ari ibibazo, ikintu kizatuma uyigarukira, ikintu kizatuma umenya yuko ari Imana ifite ubushobozi, ndetse ari Imana ikomeye ifite imbaraga, ari ibibazo. Ubundi nayo igahita iguteza ibibazo byinshi cyane kugira ngo urusheho guhinduka, ndetse urusheho kumva yuko ari Imana ikomeye cyane. Kuko abantu benshi mwibuka Imana mugeze mu bibazo, nyabuneka ndagira babwire ko atari ibintu byiza cyane, atari ibintu bibakururira ikintu bita imivumo, ariko bigatuma munahinduka mukamenya Imana. Ese noneho bigiye kuba byagenda bitekanga ibintu bigiye kurya, noneho ko navuga ko ino filime yacu igiye kuba yagera iryoshye cyane. Noneho ko navuga ko na Rugemwa nawe ubwoba bwamwishe, Rugemwa byamucanze ko byamurenze, agira ngo mu gikwanga buta Rugemwa noneho yacishije make, ari kuvuga yitonze, yamaje kubona ko ibyo ari kwigira byose, ibyo yikina byose, Emile ndetse na Kamade bamurenze, yamaje kubibona, ndetse yamaje no kubona ko bafite imbunda, iyo bashatse kumwica banamwica. Ngira ngo yamaje no kubona ko kumwica ari ibintu byoroshye, bashatse kumwica bamwica, bamusize babishaka, ndetse bakamwereka yuko banamurenze, ndetse adakwiye no kuba yabakinisha, ndetse akwiye no kuba yatuza. Ngira ngo abonye ko Rugemwa yatangiye gutuza, ndetse agatangira gucisha make, nyamashagagaye kwa kuvuga yishongora, byatangiye gushira ibitekerezo byamurenze, yagize ubwoba yahamutse. Ese none Rugemwa kapanze kavuze ati angiye kuba nakwivugana, ari imbere yuko anyivugana. Rugemwa ari bwaze kuba yabishobora, Rugemwa ari bwaze kuba yabibasha, nawe urabitegereje, nawe ufite amatsiko, gusa noneho ibigiye kuryoha. Nyaboneka ino filime yacu igiye kuba uburyohe, igiye kuba umuriro, nawe ngira ngo umbwire ko ikintu ugomba gukora ugomba kuyireba, ubundi tugakomeza kugenda turyoherwa, ndetse tunareba ukuntu bizagenda, tukareba amaherezo ya Rugemwa. Dore ko benshi muvuga ati se Rugemwa ibyo bizagenda gute, bizarangira gute? Gusa nanjye nakubwira ko ntegereje amaherezo ya Rugemwa, ariko ikigaragara nuko amaherezo ya Rugemwa yo sha ntago ari meza, ntago ari meza. Rugemwa ibyo bizarangira nabi, ndetse bizarangira nabi cyane cyane. Sinavuga ko bizarangira nabi, ahubwo ongeraho cyane, kuko Rugemwa ntakiza. Eko ngiye ukuntu mbibona, mbona Rugemwa ewana ibyo bizarangira ahubwo anapfuye, kuko nimba yiyemeje guhangana na Ari, kandi mubizi neza ko Ari nawe ari ikihebe, Ari afite imbunda, Rugemwa ari twa twuma twabayikangisha, kandi murabizi ko ahangaha Rugemwa navuga ko nta support nimwe agifite, nta support y'abicanyi agifite. Murabizi ko Rugemwa yabaga ari kumwe n'abarabicanyi ba shitani bahaka, gusa nkomeje kubona ko shitani we yigire mu bintu byitwa human trafficking, ubucuruzi bw'abantu, acuruza impinga, dore ko acuruza impinja, dore ko yibye n'umwana wa Isimbi. Amwamaje kubona ko cya kintu ngo ni haka nacyo gisigaye kiri ku ruhande rwa Are. Murabizi ko Are we abagiha amafaranga menshi, ndetse Are we amuha amafaranga menshi cyane. Urumva ko rero Rugemwa nubwo yemeje kuba yahangana na Ari naramuka agize gutya akamenya yuko Rugema ashaka kuba yamwivugana, ndabizi neza yuko Ari ndabizi neza ntanashidikanya, mbihagazeho ndetse nanabihamya ko Ari nawe arahita aza kwivugana Rugema, ndetse nta bintu by'imikino cyane yuko Rugema we yapfukamye imbere ya Ari. Mwabonye ko Rugema ariko ari umunyabwoba cyaza Rugema nubwo wowe ikintu twarakubonye uri umunyabwoba, ibyo bintu byihorera uri umunyabwoba. Dore yagize gutya arapfukama, ba kamarade bamuteye nta no kwinyagambura byibuze ngakubita n'igipfunsi. Rugema ariko iteka mubona ukuntu Rugema ahita atuza. Niba abantu hari abantu nyine sinzi niba abo bantu nyine namwe bababamo, abantu babagira amagambo menshi nyine bibemera mu magambo ariko nta bikorwa, ku buryo aba yemera ati ngiye ntabwo ntinya nta bwoba ngira. Mwajyana hano wabona akantu kabaye wamureba ukamubura yirutse kare. Rero navuga ko na Rugema nawe ameze gutyo, Rugema aba yikarakasa mu magambo. Ngira mwumvaga uburyo yavugaga ati Kamade na Emile nzabica, ibintu yivugishaga nta nubwo nabona byibuze ari no kubakozaho urutoki, uretse rimwe yigeze gufata Emile ku bantu mwayikurikiranye inkuru abayizi murabizi, ariko nabwo yamufasha ariko ubwasha baba bamanje kugambana. Rero navuga ko Rugema ibyo ari kwigira byose, ibyo ari kwikina byose nawe arimo arabibona yuko ari kugenda arangira. Se noneho bigiye kuba byagira ute, kunavuga kangaha urugamba rugiye kuba rwakongera gutangira bundi bushyashya, ino filime igiye kongera kuryoha, ibintu bigiye kongera guhindura isore. Se noneho bizagenda gute? Arazabasha kuba yabona azabasha kuba yabona Anita, nawe amatsiko ni menshi gusa murabibona yuko Anita nawe yikundira umuntu bita Emile, nubwo Emile ari umukene ariko Emile afite urukundo. Abakobwa b'i Kigali ko murabazi buriya Anita niwe muntu sinzi nyine filime ya ukuntu ziba zinatubeshya, buriya kubona umukobwa witesha umudesipora, no ukivuga ati umudesipora, ijambo umudesipora hari i Kigali aya ukivuga ngo umudesipora umukobwa ewana ntago umenya ngo bigenze gute, takwereka ko agukunda cyane ndetse yapfa ku bwawe kubera ko uri umudesipora gusa, kuko barabizi ko abadesipora bafite amafaranga. Muri iyi filime niho nabonye umukobwa ugira urukundo, kandi bakobwa muba muri kuyikurikirana basi namwe mwabaye nka Anita kweri, mukareka ibyo bintu ko amafaranga yabuze, natwe amafaranga aba yatuburanye, biba byakaze biba byagoranye, basi mudukunde. Twe tuba dufite urukundo ariko mwebwe ibintu mutugaragariza mutwereke ko mukunda amafaranga kuturusha ntago bidushimisha. Musigaye abadesipora basigaye baradutwaye ibyana, ibintu bisigaye ari danger. Twikomeje twiganire turebera ukuntu bigiye kuba byagenda, kuko amatsiko ni menshi, amatsiko yabarenze. Agusanga none tugiye kuba twabona ko ibintu bigiye kuba byagenda, ibintu bigiye kuba byagera ku rundi rwego rudasanzwe.